Yesu nicyo gitumaze babwira muragiye muri sara ko barabakuru gutura ubwana bw'uburaya bw'ibikenya mutazi yo mwara Arikisi yaradufashe ye isi umu ndumugabaragiye nkwajwa akamarya amagushya ngo ipandaro zifashe umuntu gakavuga ngo bavumbuye bisha byarabose byarashaje twarabitaye nawe kurabitoragura ubunyi ayo makwafe yose yose muri mukubona mhamwe izo nyogosho zose ni zakera zakera murebe ni gihe cyacu none murazishomukanye ngo mucomukanye ibintu bisha ibintu byashaje twataye tutakireba nibyo mhamwe ngo babonye bigezweho gufundika gufundika ishati gutya uzige twayifundikiye kera ukabona umwana w'umukobwa azamwishata ageze gutyo iwe akagira abango yafunguye ibintu byaraboze byihorere iya mureke mabwire ikibazo dufite abakristo kwihana n'uguhindukira nimba ureba iri ugahindukira ikibazo dufite abakristo ko turi mu gusenga imana tukaba tureba iriya tutarahindukira nuko iriya hari ibyo tugomba kureba ndaza kwagera iyo uri hariya hari ibyo wayibona iyo uhinduke rero hari ibindi ubona bisha rimwe na rimwe nyine hari igihe abantu bakubwira ntumenye abari bo ariko uku nguku turahakura ibindi nyine turahakura ibindi kubabona birafasha hanyuma duhaye kaze bariya bene data ba kamera namwe turabishimiye gusa muze mukora birya tuzatuvugana nibwo buryo bwiza kandi ni byiza mugezi ivuga butumwa kure ntimuze kureba kamwe nza kuvuga ngo bari ko mushiraho kumbiye kuvuga nakirie na n'uwo twagendanye nawe ngo haye kaze urakaze Imana iguha umugisha tudatinze rero reka dusome ijambo baduhaye ngo tuzavugeho ariko hari ukuntu na abarundi baza bavuga ngo ni uguhinyanyura hari ukundi kuntu na ryubatse ariko nanone ndaza kugera kuri iri jambo bampaye ariko umutwe narihaye birasa naho bitajanye ariko biraza kujana Matayo ni ibice bitanu n'umurongo wa 13 ndasoma a ku 13 ndasoma a gusa mbone gusoma 14 dusimbe dusome 16 haravuga ngo muri umunyu w'isi ako niko kwavuga gusa nyine n'ibindi 14 hakavuga ngo muri umuco w'isi umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha 16 aba ariko umuco wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza bahereko bahimbaza so mu ijuru mbaye kaze rero abadukunda turabakunda nubwo twese tutarabwirana ngo turakundana ariko niko bimeze Yesu yaravuze ngo kunda bankunda wundi mu buryo bwiza nta muntu wakwanga umukunda ubuhemutse munda arinza kubwira ngo aragukunda byanga bikunda umutima wo kumukunda ususa sinzi hari ibyo Imana yampaye nza numva bisabishaka gutandukana wenda nibigaragara hari uburyo Imana izigenda iha umuntu ijambo buriya bari abahanuzi bose bahanuye bavuga Imana ariko bavuze gutandukanya
hariho abantu bavuga ibintu bikarishe biremereye abantu bananirwa no kubyakira ariko uko ni ku Imana yari yarabateguye abandi nabo itegura abandi nabo gusiga amavuta bene uko nyine ariko mateka ya Yesu nta munsi Yesu yigeze avuga ibizorohera abantu usomye neza ugasoma neza ni nayo ngorane yagize ingorane yo kunyuranya n'inyumvire y'abantu abafarisayo bakundaga icyubahiro Yesu ngo aze anyuranya n'iby'icyubahiro aca bugufi kiri kibazo tugiye kuganira ijambo rivuga ngo icyo kwicuza kuzana muri twe ndabiza kubihuza na rya jambo icyo kwicuza kuza kuzana muri twe kwicuza ndabisobanura mu bundi buryo kwicuza icyo kuza kuzana mu buzima bwacu kandi nibwo butumwa bwaje na Yohana nibwo yatangizanije urebye muri iki cyanditswe aya ni amagambo Yesu yavuze harimo amagambo atatu havuze ngo turi umunyu w'isi kandi ngo turi umuco cya gatatu ngo turi umudugudu mbere yuko tuba umunyu na mbere yuko tuba umuco na mbere yuko tuba umudugudu hari ibibanziriza ibyo ngibyo yongiye kuvuga hari inyigisho zimwe twari tukuriye kuvaho hari kundi twozivaho kuko mutarasa nazo simvuze mwebwe kuko mwebwe simbazi narimvuze nk'abandi ubundi azabi mbwira abantu tukaba nk'abaganira we urebye uri kurabona wogera nko mu muco nko mu mwijima umwijima ugahunga ubitekereje nawe mu mutwe wawe tureke kuja kure ngo bibe nka matematike kurabona ahantu wogera kurabona umwijima wohunga tukwaririmba ibyisi Yesu yabinkuyemo muzamubona twarabivuyemo ngize ngo mbivuge ibyisi iki n'iki n'iki wosanga sino kubyicara muzu biryamamo ariko kuririmba ukuntu biza biryoha ni igitangaza inza nitegereza nkareba rimwe ngibaza ngo ese ko turaja mu ijuru ese ni amen. Kwicuza kuza nyuma y'ibintu bitatu. Icyambere. Kuza nyuma yo gukora icyo utakagombye gukora. Kwicuza kuza nyuma wakoze ikintu utakagombye gukora. Wavuze uko utakagombye kuvuga. Wambaye uko utakagombye kwambara. Wasubije uko utakagombye gusubiza. Ariko akaza kwicuza cyo ni kimwe cya kabiri kwicuza kuza nyuma yo gukora nabi icyo ushoboye gukora neza timubone ikote ubundi kurifungano umuntu yigeze kumbaza ngo se kubera ko inza mfungura ibipesu ndamwa niko nabisanze naje kwambara ikoti nsanga hariho abandi bayambaye mbere nsanga aranje baza bafungura ibipesu arambaza ngo se ngubifunze ibyago twariki ndamwa ndese nibyo ushaka
harambura nguye kuva 2018 kugeza uyu munsi wa none tabunda sura kwambara ngo nambare ikoti ngiye kubwiriza ngo mfungure ipeso ndabireka kubwamwe ne data kuko yabimbwiye kandi uko niko gukiranuka ariko nico kibazo mufite mwebwe tawo kubwira ngo ureke iki ngiki ibibaye intambara ninacho kibazo dufitanye namwe tufitanye kibazo cyo kubabwira ngo ibisibyo mukavuga ngo ndi mwamwumva icyo singivuze neza no no rero ubu nzamugira ikoti gutya uko umuntu akambwira ngo warifunze nabi nkamubwira ntoya niko nabonye nibwo buryo kurakora nabi cyo ushoboye gukora neza kwicuza kuza kuza nyuma yo gukora nabi icyo ushoboye gukora neza yikona ngira ngungane ku isomo ryacu ndabanza mbisobanure ko ndarisasira sindagera aho nshaka kuvuga tuze kureba ko ise turi umuco koko ise turi umuntu turi mu kuryoha cyangwa turi mu kubi sema amen. Yesu akarimbo kama bagize barimba Yesu araryoshe Yesu amereye neza la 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 za kandara kunda uko utegereje ngo baguhanurire bandi kera tukira abayumbe nubwo butashize ubutwabaye abashumba tu haraho tugarukira nigeze kuja kuko kuvugana n'umuntu umwe ndamwira ntariko nijoro nararose zari inzozi nyine zo mu bwenge nkumare ndamwira ngo amara arambwira ngo nisenge ngo Imana ngo imbwire ngo kwameze eshitse none senge Imana imbwire ukumeze ukuyobe ukumeze uziko abantu bazabibarisha bakibarisha ibyo bazi ubuyobe ukugira mafyeri ubuyobe we yukugira irari akandi kose kaje dushaka ngo ngukajemo murabiyobewe muyobe we yuko mushaka ibigezweho ikije ngo mukijemo murabiyobewe turinde tubisobanure gute murabizi mufite mwuka uzubemeza murabizi sema amen, amen. Sema haleluya. Muri wewe harimo umwuka w'Imana harimo tawa takoreramo reka kubishakira hirya bishakire muri wewe mwanditse randitse ngo bitwanduza bitubamo tibiza biva hanze ku satani yande yaguteye he ahubwo gusanzwemo guteye n'umuyaga se ibimbamo binanduza bika none bibe kuzubeshera abandi nguri ya muntu ngo yangomereke ngo yamye yagusanzwe ukomeretse bikubamo ibyo gukomereka no gusitara ntibiva hanze biva muri wewe ngo umuntu yandakaje yakuraka yazanye uburakari bugushiramo cyangwa bukubamo none bitangaza bakurakaza genda usenge uburakari bukuvemo uzarebe ko ari umuntu uzasubira gukurakaza haleluya Bwana Yesu asifiwe kwicuza kwicuza kuza kuzanwa n'ijambo ry'Imana iyo ryageze mu bugingo ntitukigira abantu bicuza tabo bakibaho tabakibaho kandi ijambo ry'Imana rigikora ku mutima muraryumva gusa rigaca ku matwi rikagenda ngo ibitangaza byabaye ngo ibihigo byabaye hanyuma niki byakoze
kandi twari guhagarara tukabirika umuntu ngo yarigishe ngo amare kwigisha ngo amare abone abakristo ntibabikoze ubundi ngiyewe Imana ishimwe ko sinatangiye itorero ndacayowe ariko nzambona ko ntubona abakristo ni ko umutima uzumwira kaza kwiharika ngo ngiye gutangira itorero tabo kabisa ta uyobongana gute bakaza ba bashaka iki gushaka maneno ah haleluya bwana yesu asifiwe yesu we yesu ndabwo yigeze avuga ibyoroheje yaravuze ngo kunkurikira ngo tubanze twiyange sema amen kandi mu nzira yanje irafundanye irafundanye so kugenda cyane kugenda gutya unkurikira yemere gusesera Jesse no gira umubari no natangira nitorero no shaka nkagira abantu 10, 15, 20 ari nkabwira nti rero tugiye mwishuru uru rugendo mfite nurwo kujya mwishuru kushamwijuru abantu bizira mu moto kimwe bari ati kimwe bakabaza ngo ni mutane tike ndawuze utwari dasani yundi zirasa matike yose arasa kuki tutasa kuki tutagenda kimwe kuki tutavuga kimwe kuki tutitwara kimwe kandi urugendo dufite nurwo kujya mu ijuru twese kubera iki tugenda bitandukanye kubera iki dufite amatike atandukanye kandi twinjiye mu moto kimwe ara akantu wavuze wewe uriya wavuze akantu kankozeho nasanze ubuzima bwawe ubusore naje nitugera kwa Yesu turi bamwe je nawe twarahindutse amakari yarashize ayawe ntarashira twarahindutse twasize irari twanyuzwe na Yesu Yesu yaranyuze Yesu yaranyuze aranyura araza aricara ngo amare ngo avuga ngo amen ko mutamuvuga amen iki akwe ndahumi abantu kwa maceceka gutya bakagira nk'inabi bageze mu rusengero kwicuza kuza nyuma yo kubabara no kubabazwa kwicuza kuza kuza nyuma yo kubabara umuntu akababara kanababazwa yamara kicuza akavuga ngo ningalijua lakini ningalijua izisa nyuma Yesu yari umwigisha mwiza kubera ko yakoreshaga materiel didactique y'ibintu bifatika kugira ngo abantu bumve
cyo gituma dusigaye tuzakwigisha rimwe na rimwe Imana izaze dufasha tugashiramo igifaransa tugashiramo icyongereza bamukecuru hano ndiko nabona ni bakeya si benshi tibumve umuntu agaparapata karavuga icyongereza amagambo nk'arindwi umunani abantu bagataha batumvise kandi umuntu yashaka kwigira igitangaza na Hazaro akaja mu cyongereza n'umunyarwanda agiye mu cyongereza yewe vuga ikinyarwanda wapi mukiza kimugora none ugowe n'ikinyarwanda uri umunyarwanda ugashobora icyongereza utari umwongereza nuko Yesu ngo areba abantu aravuga ataba batipe kugira ngo mbashobore nzoza mbabwira ibintu byumvikana ngo aze kubigisha rero arabwira ati muri umuco umuco ntugira ibara ariko uziboneka kandi ikize kikubwira umuco nuko uza aho ugeze umwijima uzuhunga umuco umucuje ngiye kubigarukaho uje umuco uzuhunga kandi nibyo mu buzima nangaga urutoke nangaga umuntu ndunga urutoke aya nangaga umuntu mvuga akajiriya hirya kasama aya naweze mbwira umuntu abana ba Kristo nshumbye singira urugambo ntawe uzunzanira urugambo sinza mvuga umukristo iyo numvise amakuru nzamuhamagara ndi ngwi ntana muri biro ibi wabivuze nibi atoya tucungane rero nibigaruka gatatu uzombona bwo buryo bwiza nibwo buryo bwiza bakuzaniye amakuru nawe uratangiye kumukristu hari umuntu uzuvuga umwana we nabe ngo ngusare ngo naje ngo nageze mubona agenda uya muhamagare nibyo abakozi tunaniwe nibyo byatunaniye nibyo biri mu kutugora kandi niwo muti mukristu umwe yigeze kujya umuririmbyi ngo aragenda niho nari nkigeri Rwamagana ariko nayigeze nyine nk'umwaka umwe haragenda ngo shikara avuga ngo nza nambara nabi eshise no madame mbona araje amerewe nabi ese ni ngo baramubwiye ngo ambwira umuntu ngo ariko avuga ngo nza nambara nabi niko yavuze ati nza nambara nabi nti ntari koreka nkubaze wowe wewe uyu ndebuze ubona nambara gute ati njyewe nzambona wambara neza ti nyuma yawe wewe ni wewe wenyine wombwira ko nambaye nabi cyangwa nambaye neza nta wundi muntu kuri iyi si wewe wenyine nuzoza umbwira ngo uyu ni we mwenda urambereye abandi n'ubundi bahawe akanwa ko kumvuga uzubareka bavuga ngo se uko sindushe mbyitaho nita kuki umunsi nzobabara ni umunsi numva ngo warenze yirwa uravuga ngo nambaye nabi wewe wenyine kandi wewe twagiranye amasezerano wewe wenyine ni wewe ukwiriye kundeba nanjye ngakureba nawe inyamuhirwi batamvuze nabi ndetse babara abana beza abarakize mwamare gukira ndazana kuri podium umuntu wavuze aya magambo aze vuba vuba aze vuba niba hari umuntu wavuze aya magambo ngo nza nambara nabi ataranguriye ishati tangurira ikote tangurira urukweto akasama gusa aze vuba mbabwire yarakize ningo kuvuga ngo abure uburyo azoshira supagro kukanwa yose urakuvuga nitwe muzamubwira ngo ubuyobozi buzaburemerezwa niki hariho igihe cyo gusenga cy'umwuka hariho n'ubuyobozi igituma ubuyobozi bukomera ku isi tibuze bukomezwa niki bukomezwa no kubwira umuntu ngo wirinde kwasama tukavuga ibitakureba tukavuga ibyo udafitiye ibihamya
abugunda bakirisitu niwe wari umuco wacu uyu wari umuco wacu none wabaye umuco wabandi bo hanze batwigisha ibyo twakagombye kwigisha isi kubera yuko sema haleluya kubera yuko twari umuco ari twe twari kujana umuco hanze ahubwo kuba ratuzanira ibyo batuzaniye bakatukabyemera. Narahantu umuhungu umwe aravuga ngo sinzi uko yavuze ndamwe ariko sha uzu senga ngo yabivuyemo tese kubera iki wabivuyemo ngo yasanze ngo abari muri rusengero ngo nabari hanze ngo bose ari cyo kimwe bande bande bari cyo kimwe wewe ivuge wasanze wewe igihe wari mu rusengero nubundi wasaga nabo hanze nico cyakojanye tari ko abari mu rusengero bari isa tibasa nawe wavuyemo tasone ngo ngotwa ngo gotu sana buhanze ariko uzamubwiye ariko uzamumpamvugana de kansobanure rero kwicuza icyaricyo kwicuza nuguhindukira ukava mu byaha aha ndasobanura kwicuza kugira ngo tube umuco kandi tube umunyu tube n'umudugudu nukuba twarabanje tukicuza tukava mu byaha tukabivamo twamara kubivamo tacyo kwigisha ngo tube n'umuco se direct nikintu cikora ejo ngo nabwiye abakristo nawe ngo hari ibintu tugomba gusengera hariho ibintu tsakagombye gusengera nukuvuga ngo Yesu yinjiye mu muntu gutyo yinjiye mu muntu hari ibintu ategerezwa guhindura tutarinze kubisengera bibiliya mvuga ngo uyu muntu ari muri Kristo Yesu ngo abari icyaremwe gisha none uko umuntu yosubira agasenga aho mana ngo tugire ibyaremwe bisha babagire ibyaremwe bisha nta Yesu murimo none se ko yinjiye muri nje wa muri ibyaremwe ngo sinzibagirwa umunsi Yesu yagira gute ngo yinjiraga muri nje umunsi Yesu yinjiye muri nje mbabwire narakijijwe ndakizwa ndasenga nari narasigaranye akantu kamwe kandi nkakamenya ko kambamwe akantu ko kutihangana kandi nakagiranye igihe kirekire kutihangana kuvana niki nangaga umuntu urengana nza nkunda kuvugira ijambo n'ubu nza ndwana ngahunga sinkunda umuntu urengana no kwita mu bintu kubera kwanga umuntu urengana kurengana ndabyanga noja mu mubiri kubera ko nabonye nyine mu mubiri murumva icyo ushatse kuvuga kubera nabonye umuntu yarengana noneho nza kubisengera rimwe iyi nkuru ndayikunda cyane kubera iki ndashaka kubereka Yesu ari byo azakora wenyine haleluya tutarinze gusa ukemera ukicuza ukaduvuga atari kwa ahamvagira intege nkeya aha harananiye habyaranze ukugenda niko Yesu azagenda akora ikibazo dufite nuko tutabyemera ntitusa twemera intege nke nihuse munsi umwe turi muri bato tuvuye Kalemi abantu bahazi nkwamare man uzotabarikira gihugu n'imana yonyine data wa twese noneho ngo tumare twageze twinjira muri bato ugasubira ukarihatike ugasubira ukagura ikibanza abantu b'amanyamamakeye icyicaro waguze tike ugasubira ukagura kandi naho wicara muri bato bene abantu b'amanyamamakeye niko bageze bagira nuko nkomare twinjiyemo twageze twirwa tugenda tukarara tugenda niko byari bimeze noneho nkomare umumambo umwe araza nyine asanga kera twicaye nkomare gusanga twicaye byamusabaga kugenda kugenda ahagaze akarara ahagaze agenda akirwa ahagaze ntamureba ndavugise uriya mubyeyi ungana kuriya ararara agenda yirirwa agenda ahagaze tuhari ntabwo nari kuri bibiri kuri teoloji ndamuhamagara ni madamu ngwino hano wicare hano bamwe bambwira ngo ataka wapi ti hapa
wapi hapa ngo hapa taha tina kubera ko bari babimeze nyine nyina abantu bose baratangara uburyo mba mvuga ngo ndiko ndahamagara umuntu ngo azayicara kandi nyine ngo amare bamambira ngo pesa zikuwa ti pesa za nini pesa wewe ngo nafikiri ngo atakama ti baba barababeshe ndi munti namwe ndi mwamenye timuzi ko mvuye kuri bibiri ndamuhamagara ngo na nyine nawananirwa kuza namwe madam ngwino ngomare ndabareba byari bihungu bifite amaboko angana we ukugwa narajeze sigaye ndi gihangange kugira ngo hari umuntu notinya ubunyine icyo gihe nanganaga kuku ngo gutya nimba nabifite ndayonde ngibiro nka 48 ni kuteke nukanda hasi ngabije 50 nari ndarayigeze nageze nanga kuja ku kiro twahisha namwe rimwe twahetura na madame akamwe none ni pime ndariko uzoza ni ntambara mu ruru rugo kuramwe none ni pime biro byo kugira gute sindwaye simerewe nabi ni ndeka na manegera abo bahungu bari abahungu ababiri ndamubwira nti wewe kubwire nti tworwana uwo nkubita ukwanisha ariko uzi ikintu mbakorera wewe mbwira kimwe cyari kimwe ndagufata tugwe muri Tanganyika dupfe ari kuri ya mama aragenda soni kurambwa ngo uriya mubyeyi ndagira ngo amare nda mama ihute vuba vuba kurya yaje nama ngoma nama mwegera bama avuga ngo uyu ni mwenda bazimu abagore baravuga ngo kiana ngo aboni kama ngo uyu ni mwenda bazimu ngo kandi aragutamwo ngo mureke hati mwihorere nama mwegera gusa arambwira ngo we ngo unataka nini nakubwiye ko ngufata tukwagwa mu mazi uriya mugore akicara ngo usumwaca kuje hari kintu nari kumushaka araza ngo amare arije mumvege ikibazo nagize wa mu mama araza aricara aho ngaho turagenda numva ndaruhutse tavuga ngo huko tubaye abagabo umubyeyi yagendaga gutya kabiza abamuntu kandi yari umudamu umupastori twe twari tutari abapastori titugiye ijoro tibugiye guca habaga megafone yo kuvuga ubutumwa noneho bagafaheza abantu bose hafasha ababacu banyadusapu ndavuze umwe yumvise aravuze yamatuka Yesu ahindura Yesu busa birakize nkabwira abacu niyeme muhaguruke byacitse ko baratuka Yesu ngo mwihorere yacitse none tumwihorere tuvuye kuri Bibiliya hatari ko wamuretse taya mufunge none nkabwira njewe mwabonye ko nimugoroba amaneno yabaye ahangaha none se ndahaguruka mvuge gute naho umwe yavuze icyo gihe ndavugise umwe mwaguruke barananirwa namwe ndi tafadhali munipe iyo megafone none abantu bose amatangira kuntu ndi tafadhali munisubiri narenze igiswahili navuze igiswahili nagiraga imbaraga zirenze mvuga igiswahili mvuga bibiliya abantu abakristo buzura umwuka abantu barishyana ariko umuntu umwe ngo amare yamavuga ngwiko farisere farisere mwabantu b'Imana narakomeretse mu buryo to wabwira ngo mubyumve narababaye numva gahinda numubabara birivanze nyoberwa ibyabaye mushike gutya dushitse namye nja muri biro mucumba mbwira Imana ngo guhera none uyu munsi uyu nagize ngo nagize ishaka ry'umubyeyi areke kugenda ahagaze none nagize ishaka ryo kukuvuga nakuvuze wabibonye none kuramo uyu mutima muzicho nari kumvuga kwicuza ese turi kumwe ariko kamenye itegeke aho ziri
nasenze kuwa gatandatu ngo habe ku cumweru tuja mu rusengero aho gakandi nari naranze nari ngize imyaka 2 ntaza nkoropa muri sale nari naravuze ngo sizo gukoropa toilette sico cyanzanye bage naje kubwira mwarimu mukuru arama ndamaze ngo gukoropa toilette yageze amababwira ngo uyu mudaheranwa ngo ntazoba umushumba ngo pi ngo azaba umuvuga butumwa ngo ni mumureke ariko nageze mvuga ibintu byo nageze nicara nkamubwira ibintu byo nageze nkora ibyo ariko ari bindi nageze mubwira nti wowe susuturenganye kwa ku cumweru stesi aravuga ngo ariho abantu bakijijwe ngo barakizwe ngo baze bavugana n'Imana ngo bakaganira n'Imana ngo ariko baracyafite kamere umutima wamubwira ngo uwo ni wewe ngo batambuke nama ntambuka njenyine kubera ko abanyeshuri bari banzi bama bavuze induru mu ishuri nama nceceka ngo nshikaransengera ngo amare kunsengera nikubita hasi nibwo bwa mbere nabonye umuntu nikubita hasi ariko sinamenye igihe nikubise hasi nagiye kuvunduruka gusa mpangira kugenda namenye ibintu byabaye igitangaza ngo buje guca mu rukerera abantu bansanga muri toilette mpa inkoropa umunyeshuri winjiye bwa mbere yanyasubirayo ngo ashikabwira aza muri sale yamabwira abantu ngo ese mudaheranwa ngo yabaye iki baramubaza ngo ese ari hatergare muri toilette karakoropa mudaheranwa ati nabo kubera ko nabyutse ntibamenye iyo ngiye baza birukanga koza kureba ngo ashike umwe arambaze nzanibuka waleya niwe waruduhagarariye arava ngo mudaherano ngo ume kuwaje ndamubwira ngo nimebadilika nzanibuka ko Imana yari kwitegura ko nzabiki umushumba kwihana kwicuza nukuhindukira iyo umuntu ayareba iriya mureke mbabwire ikibazo dufite abakristo kwihana nuguhindukira nimba ureba iriya ugahindukira ikibazo dufite abakristo ko turi mu gusenga Imana tukaba tureba iriya tutarahindukira nukuviri iriya hari ibyo tugomba kureba ndaza kwagera iyo uri hariya hari ibyo wayibona iyo uhindukiye rero hari ibindi ubona bisha kandi nawe uhita uhinduka musha nyine nta muntu wasubira ngo akurebe wahindukiye ngo asubira kwibazeho nzambwira abantu nakera nje ngikina umupira nakinye umupira nari umukinyi ariko nari naranze ekipe bavuze ngo dukure imyenda mu gituza ekipe yose iyo bandoza ahantu bakavuga ngo turakura imyenda nange namanze singura imyenda sinasaza niko nakinye umupira babandoje ahangaha nibandi bakura imyenda niba nje ndaja none ubu ngubu bisigaye ari sawa nta kibazo bikigira hari kibazo ibintu bikigira kwa kukura imyenda mu gituza ngo tugende gutyo hari ingorane zikibaho hari zo mukigira mwebwe bazabajane muri urwo ruhande rw'iyo ekipe umuntu w'umugabo ni sengeri arisha sengere iziba ya gatatu ubundi sengeri zije imbere hanyuma agakurikira ishati hanyuma agakurikira ikoti siko bizabigenda none niyisigaye ibanza yonyine ngo numuji sawa mukomeze uzobabyarira amazi nk'iteke mwasirimuse ryari mwasirimukeho tutasirimukiye dayeri twebwe tuzi ibyo mutazi kubera ko twavutse mbere urumva ko ufite imyaka ingahe arangana n'umwana wa kane wanjye yamara akambwira ngo muzengo ntabyunzi ntabyunzi ni kuri kw'Imana ntabyunzi gute ntabyunzi ibya mbere ntabyo wabonye
ibindi ko turabibonera rimwe none ibyo ubundi se uzi byinshi ninde ishize ko kwima mwa byonzi ibintu ko turabibonera rimwe twese aho ibyakera ntabyo wabonye aho wambajije ibyakera Salomo yaranditse aravango ndabiriho bitigeze kubaho sema haleluya mbabwire kuri ku ijambo ry'Imana nta kintu kiriho kitigeze kubaho ipandaro zifashe umuntu ngo bavumbuye bisha byaraboze byarashaje twarabitaye nawe kurabitoragura ubunyine ayo makwafe yose yose muri mukubona mhamwe izo nyogosho zose ni zakera zakera murebe ni gihe cyacu none murazishomokanye ngo mucomokanye ibintu bisha ibintu byashaje twataye tutakireba nibyo mhamwe ngo babonye bigezweho gufundika ishati gutya uzige twayifundikiye kera ukabona umwana w'umukobwa azamwe ishati ageze gutya iwe akagira ngo yafunguye ibintu byaraboze byihorere ntibyake ariko abana bacu baze bansetsa ariko ndabakunda yemwe iyo nabonye umuntu yacometse gutya kamura kareba muri 80 nico gihe twagiye tuzamura amashati muri 80 none azanye ibintu karagira ngo bigezweho byarashaje twara ni demode se demode bya kambareke katusomi ya mwari kimana arakomeza munsi ndakunda kunda abana bacu ye Zakariya gice cya mbere n'umurongo wa kane ese turacyari kumwe mwarambiwe amen ni byiza ariko no kubanza tukareba uburyo tubikoramo ejo nagiye muri salo nanjye andu akabiyumva yo basetse ariko nyine iyo ni nzira imwe yivuga butumwa banza gutera abandika ipini kugira ngo mbone uburyo mbabwirize none ngo nshike ninjiye gutyo umuhungu umwe yamuhaguruka ngo aze kunogosha akaba afite imisatsi biga tamanize tuzawogosha ngo tibanze ugende bakogosha nabo kurirukira ku mitwe y'abandi ngo uze kuyogosha uwawe umeze gutyo ngo amare bama baseka barandeba nawe arandeba ndetse ibyo nkubwira nibyo banze ugende wiyogoshe niba ubona ko ari byo ngombwa ugenda wiyogoshe ubone ko nogosha ndicara hariya ndibona uwo nkora ku mutwe wowe tuje kuntu aho ni uwo mutwe umeze gutyo hogereza kumfotora hega ibintu byose ni confidence hega ari ikintu kimwe kitagomba kunkora mu mutwe imitwe yacu irasukuye irimo Yesu itekereza Yesu nicyo gituma nababwira muragiye muri sara ko barabakuru guturu bwana bwa guburaya bw'ibikenya mutazi yo mwaraye ariko isi yaradufashe ye isi umuntu w'umugabo aragiye mwajwa akamaryama gushya ngo kanduko tiyokwemera ko umugore amukora mu mutwe tiyokwemera ko n'umwana we amukora mu mutwe aragiye akana kagakobwa tazi yo kavuye tazi yo karaye tazi ibyo yarayemo tazi ntokize ibyo bizazikora uragiye nyine urahumirije ariko arakurugutura ariko aragira gutya tayere kijya bibintu zambwira umuhungu ntishishamwe ntoki kandi nabyo ni tagisi ibyo bitambara byanyu nabyo ariko mwe bitambara byokora ku bantu 99 biha biguma kuzenguruka mu mitwe ariko ariho bimwe biba byabaye sterilize c'est bon babishuhije nyine ngo mikorobe gapfa
hako ngabona naraba byo ndi mukankoza biriya mwebwe byo bakora mu maso umva hariho bamwe baza bahwerera hariya baza bamahumiriza baza abana bimenya se ko yabibacaho aba bacu hariya singo kumeregwa neza soma Zakariya gice cya mbere n'umurongo wa kane gira nihute nze gusoza Zakariya gice cya mbere umurongo wa kane soma mu izina rya Yesu Zakariya gice cya mbere umurongo wa kane hey haravuga ngo mwe gusa n'abasogokuruza abandi eh abahanuzi ba kera babwiraga baranguruye bati uwiteka nyiringa baravuga ati nimuhindukire muve mu ngeso ndi mukamere nga basogokuru banyu basogokuruza abandi baonaga babwira ngo bakarangurura mukuri ndubona ibibaye mvuga n'ukuri ko bavugaga ngo bakababwira ngo nibahindukire bikagenda gute no mu byo mukora bibi maze ntibumve kandi nanje ntibantega amatwi ni kuwiteka avuga ejo mundi ninjiye mu modoka nicera kuri aka gatebe aka nyine ni kakukari gasigaye akanyine umuntu yinjiye muri bisi noneho iruhande rwanje akabakicaye akandi kana gafite imyaka nka cumi cyangwa cumi n'ibiri bene uko mumare ari kwicara mbona ka kana karahindukiye kamare karambwira ngo kamagahaguruka ariko uwo mwana namwenda ariko sha wararezwe wa mwana we nabuze ukuntu nagize ngo nkamire kaza numva uwo kanshiramo munda ndavuga uyu mwana iyi ndero dufite ibipfu by'abakobwa n'abahungu ako simwe mvuze biriya bipfu nyine nibyo mbaye mvuga mvuze biriya byo hanze dore ko abantu baza bumva nabi mvuze ibyo hanze mwebwe ni sawa nta kibazo umuntu yo kwicara ku ntebe waje umusaza nkuriya akicara ku gatebe wicaye aha ngaha ukicara gutya mbabwire hariho ibintu bishobora kugukalifia uburiwe discipline yari ya mbere ku ishuri umuntu yageze afata amanota 90 bakaza kureba muri discipline basanga nta discipline bakakwirukana ku kigo murashaka ngo tube umuco gute murashaka ngo tube umuco gute murashaka ngo turyohere isi gute murashaka ngo tube umudugudu gute tutarahindukira tugikora ibyo abandi bakora tukivuga uko abandi bavuga tukigenda uko abandi bagenda tukiganira ibyo abandi baganira tukiri mu byo abandi barimo buyisi ntibikunda umuco ntuzi uvuga ko ari umuco uzi useruka umwije mu gahunga tuzi uvuga ntabiganiro by'umuco n'umwijima bibaho oya umuco uzi useruka umuco userutse umwijima ukamubwira gutyo ukavuga uti aha ngaha rero se simbagara isizana ukuboko kumwe tukujemo izana ukuguru kumwe tukujemo izana imyenda icitse tuyijemo izane ibiparo tubijemo izane gukura ingohe tuzikureho kandi bibiliya iravuga Mose Imana yari yamubwiye ngo abantu bazakura ingohe ngo bogoshe ingohe bazobatera amabuye ngo bazabatera amabuye kogosha ingohe babatera amabuye tubivuge maze tuzane ingorane abazifite sibo bake none ariko yeme ariko mugeze kure kweri kabisa ni ingohe nazo yeme
ariko niki mushaka niki ako niki tagaza ruko ukunguko niki niki mamushaka ariko niki mamushaka kuri yisiyeme ningohe nazo mwaziretse basa mugava kwigumanira nizo nzara aika ai radi ya ulimwengu yanapita ima Yesu tumaini letu eri kuwa na Yesu kuliko vitu vyao ulimwengu wote ya ulimwengu yatapita ima Yesu tumaini letu eri kuwa na Yesu kuliko vitu vya ulimwengu. Sama haleluya, haleluya. Isi ya mbele nuko zari vimeze Biblia wango kama ilivyo kuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyo kuwa wakati wa kurudi kwa mwana wake Mungu. Nuko sari bimesige cyano wa ngo niko bizana mera nige cyo kugaruka ku mwana w'inta. Kuki mushaka ko tubabwira ibibaryohera kandi ari birura kubereke babyeyi bacu bana bacu barumuna bacu bakuru bacu shuti zacu tugomba kwigomwa ibintu bimwe tugomba kwigomwa ibintu bimwe mwese si wacu aje uhindura aba Efeso bice bitanu n'umurongo wa gatanu. Umva nimuhindukire nima mushaka ko tuba umuco tukaba n'umunyu tukaryohera isi kandi tukaba umusozi tukaba umudugudu uri kumpinga. Nuko tubanza guhindukira tukareka tugahindukira tukareba isi tayireba titugomba kureba wisi ayireba twebwe turanyuranya isi ni ireba hangaha twebwe turareba iri isi ni ireba iri ya twebwe turare niko bitegerezwa kumera titugomba kureba hamwe kimwe n'isi. Aya asome ba gatanu n'umurongo wa gatanu rwandiko Abefeso gatanu n'umurongo wa gatanu nima navuga icya kabiri aravuga ngo kuko ibi mubizi neza yuko ari nta musambanyi cyangwa ukora ibyo konona cyangwa urarikira ubwira gute cyangwa urarikira ako kandi iki urarikira aho ari we usenga ibigirwamana aho ufite ibyo azaragwa mu bwami bwa Kristo ufite ibyo ntazagira gute tazara kugwami bwanje yo tazara kwa mureke tubazanye Kristo ni imana mbabazi mu byukuri timbone mukubona ko dufite irari none umuntu akonda karetse iko mutima umubwiye ngo nikareke timbone mukubona ko dufite irari nazanye ejo munde na nashitse muri gare y'Irwamagana basanga bakobwa nkaba hakunina bakobwa nyine naje mu bakobwa bakobwa ko ari mwebwe nyine ni nuko noneho bishitse mu kwima none ngo mbarebe isaba abantu ukubambaye abantu babashururukiye tibyandi bihigo none ngo mare mbaza umuhungu umwe tese tibiriya ni biki yamambwira ngo ni byiza by'u Rwanda
Tweze shwa uvuze gute aye ngo muze ngo biriya ni byiza byo Rwanda Shakona na nabuza ho mbaza Je waruke huko byiza byo Rwanda Naba Kristo muri kitu umuco ni muri kitu umuco muri kitu tugira handu umwishi muhunge kakakantu muze mukazana mbere nta mu pastor ruagerari mubashiri hari mbere yiki apana kukazana umushumba tambutse ngo muri komora jana papier mushwara nimwe muzoduhari bishabasha mwebwe wa protocol muze mukajana kare kagume hariya bagasa ibintu byose nimwe muri mukuduhari bisha nimwebwe nimwe muri mukuduhari kwa murazana yamaze nanwera hano nwera amazi hano kirisa narwaye mwene wo mukamutangira kuvuga ubutumwa twe twavuze ku butumwa kera tukabwiriza ibihumbi bitatu ibihumbi bine tam ndanda ukadutera haleluya bwana sifiwe imana ihabwe icyubahiro microphone none data duhaye microphone muzanya amazi mwe muraduharibisha Moses magembe yaravuze ngo yahaye avuga ubutumwa ngo bari connected n'Imana ngo se yabona umwanya gute wo gusubira kubanza kuba deconnected ngo banza nywa amazi si ntabujije abazaba yanywa dore ko abantu bazaba kwegera umuntu ibintu je sino yashobora sino yanywa abaye azaba yanywa simvuze ko ari cyaha simvuze ko ari nani tangorane muzoza muyanywa bazaba yabazanira nisubira kugaruka hano nta amazi azosubira kugaruka ntimukayageza muzo yarekere hariya ni ndangiza ndahitana gotomera ndangije ibishobahiro turashaka ngo bazabagenda ba man ni itazavu wiziboneraho nayo yababwi simbabwi yahanga birashyamba ingada komagira ngo biroroshe ibi mbivuze gahora ariko byukuri mureke mbereke ibintu ibintu bizabitangira ari bitoye murabona namwe kandi umuntu wabikoze sinabi nokuri imana iguheze umugisha ariko gutora ibitabo biraha ngo umuntu abintwaze kuvaha nahari nabikuye rwamagana yeme nibwe oya mureke mbabwi uwabikoze sinabi yabikoze neza pe kandi si ubitangiye si ubikoze none ariko rero hari ikintu birema muri twe ni gahoro ikintu kize kiza gahoro kibikaza gahoro hanyuma wa muco ugashira ugasanga natwe twabaye nk'abandi kandi mu gisirikare nta muntu wo gutwaza imbunde nabwiriye nshuti yanjye ndetse ndihoreka ngo ntware arambira toya ndavuga reka nihangane ko yagize n'uwo mutima ndimuhe iwanje nda indi ku rusengero iwanje ninde waza kundo yabaye gute igitangaza none ngo ari waza kundorera ibitabo ngo aze kuzana ibitabo iriya ngo arabizana ndashyamba byiwese gitume batanu bahase gitume batankunda se sema haleluya hari ibyo dukwiriye kwikingira tureke iby'isi bibi by'isi Yesu nicyo gituma ngo yageze yika hasi umunsi abwira abigishwa arabwira ngo nibaze bamwoze ibirenge yamagane ngo shike yamabicara bose ngo atangire koza Petro atarekereka we ibiki ndabyoza yamamubwira ngo reka nsohoze gukiranuka
kandi arababwira ngo ibinkoze ko ndabigisha uburyo muzabikorera abandi. Yesu, Yesu, Yesu guca bugufi. Twebwe ngo badutwaza amakote. Sindavuga ubutumwa, sindabuvuga ko ndasenga Yesu Kristo ngo angirire neza. Hariho ubukibitse bukiri muri envelope. Hari ubutumwa muri mukumva tubabwiriza bwo kugaruka kwa Yesu, eh? Hari umupastori mucumva uvuga kuza, bababwire kuza kwa Yesu mutagiye mu iterambere, mutarubaka amazu, mutarabona visa, murabwumva? Ko ndategura kugaruka kwa Yesu, nibwo butumwa nzavuga gusa, kandi ndi mukubona ko ntazoroherwa. Niko umutima uri mukumbwira, sinzoroherwa, nishake nzapfe. Ubundi, ubundi sinzohera ku isi, ubundi naratinze. Sema haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Abantu ntibabashaka ngo tubabwire ijuru, ko barashaka ngo tubabwire ibyiza by'isi. Ibyiza by'isi nibyo muri mugushaka ngo abarizo tubabwire. Isi jejwe kuvuga ibyiza by'isi, tujejwe kuvuga ibyiza by'ijuru. Isi jejwe kutubwira iterambere, dutere imbere, dukore kuri ibi. Natwe tujejwe kubwira abantu gutera imbere mu by'umwuka, ibyo Imana yaduhamagariye. Ushize nayo kumbwira abantu twagiye ahantu baje kutwigisha mu buryo twadutegura imishinga. Yambanga taze kumuranisha uburyo ndategura imishinga, ati jewe imishinga ti yo ugira gute? Undi ari umushinga umwe Yesu Kristo yampaye, si nguyu? Nguyu mfite umushinga umwe nahawe, nguyu. Nyuma y'uyu mushinga mureba abandi bajejwe iby'imishinga bayikore. Nje ndinda amasezerano none nje mu by'imishinga ashaka ifaranga. Erega twinjira ahantu gahoro gahoro, twamara kwinjira gahoro gahoro, amashuri araje, ibi biraje, wamara pastor ukabyisangamo ifaranga, muzamuceza ni ifaranga ukabura bihagarariye kura pesa sasa, kandi zazica amaso ifaranga. Iyo utasenze zazi hari bisha amaso. Ariko ndaye nuko ntarazibona, ariko nzozibona, zizabona nazo mwaka nazibonye, tuzabonana nazo kabisa. Ndi mukeneye amafaranga, Imana ikwiriye kubaha amafaranga. Yamara kubaha amafaranga mukayakoresha neza, tadukoreshe twe tuze tuyakoresha. Se twumvikanye, kwicuza ni uguhindukira tukava mu byaha, twamara direct duhita tuba umuco. Si ikintu cyo gusengera. Igituma tutari umuco ni uko tutarahindukira ngo tuve mu by'isi. Ndangirize kuri iri jambo, kwicuza ni uguhindukira. Ntubeho ku bwawe, ntubeho ku bwawe. Niko kanyuma ngiye kurangiriza kwa kabiri, ibindi nzabivuga ikindi gihe, kandi nanabakunze nabishimiye ubwo kabisa cyane pe cyane. Sinuvuga ngo naratinze, naziye ku gihe, ariko nanone igihe naziye mbonye ari sawa. Sema amen. Guhindukira, kwicuza ni uguhindukira, ntubeho ku bwawe, ukabaho kuwaguhamagaye, kubwo waguhamagaye ukabaho kubwe. Mbabwira kandi kwa mwenda ukavuga, nubona buriya ubukristo nasanze ari ikintu gikomeye. Nigeze igihe kimwe abamama babiri bigeze kumpamagara mu Burundi, banjyana ahantu turicara, ngo amare kwicara, noneho barambwira ngo nzambwiriza abandi ngo bagakizwa, ariko ngo nje sindakizwa. Yambanga sindakizwa, ati mwaba mama
kandi bara mama bitorero bakundi torero n'umuse kese niki barambira ngo uzukore ikintu kimwe kize kitubabaza turagusabye ni bibiri nitubikubwira urabyemera ndemera ibyo mutarambwira mubanze mumbwire numve ko mbishoboye ninumva ndabishoboye ngurumva ngo kera uratangi none se natangiye nayo numva mwanze mumbwire bati chambere bati ari shatu za wambara itari nziza nyine bari banzi ko nza bati shati mu za wambara sinziza paste tesi sagute bati isagute ndayiretse kuva none sinzasura kuyambara bataho cyakabiri bati se kubera kuzuhamagara madame wawe mwizina none siryiwe noneho bati kera ugiye kutubabaza none se mushakike ati wewe uzuhamagara madame wawe mwizina kandi afite abantu ni wewe wenyine upaste ubikurahe ubiterwa niki nama mbabwira nasanze papa zahamagara mama mwizina nanje nama nkomereza aho ngaho kugeza none mushakike ngo uzabireke nicyo kiza kibababaza cyane kizaki bababaza ati cyane ndakiretse sinzosubira ku sinzosubira tikingoye tikimbabaje tikindemereye tikinkura mu mwuka tikinkura mu mbaraga tigitera madame kunsuzugura namashe ku munsi ko yarasanga na mama nti muraho mama muhora erega ibintu guhindukira ni ikintu cyoroshye cyane imyumvire gusa niyigoye ngwarangiza randeba ntiyansubiza bezi wacu byagenze gute ndareka ngo mare ndigenza genza bukeya ndayana ngo ngaruke kandi turaho mama muhora aramaza dese etese byabaye gute tibintu byahindutse nahindukiye buriya muzi ko tuba turemererwa n'ubusa umuntu arakubwiye gusa ngo wiyogoshesheje nabi wiyogoshe neza ngo si byo nabyo byinjiyemo gute abafaransa baravuze ngo qui aime la correction qui aime la science aime la correction ushaka kumenya yemera gukosorwa ikibazo dufite ubu nyine muri iki kinyejana dufite ikibazo cyo kutemera gukosorwa umuntu yagira ngo arakubwira ahubwo ukamvuga ngo yankomerekeje ngo arankomerekeje mushumba ngo nkariya jambo ya bana bacu tituri ukubwo kubakomeretsa hoya biragatsindwa nta wabikora nta wuzubwira umwana icyo yanga umuntu abwira umwana icyo akunda iyo ubujije umwana ngo ikimureke nta wundi ukunda umubyeyi ntasi gukunda nda muhungu gukunda nda mukobwa mukundana urenze so ugiriwe amahirwe ukaba uri kumwe na papa na mama nta wundi ugira urwo rukundo bana bacu nta wundi urenga umushumba njyewe nzambwira abantu ngababwira ngo umutima Imana yambaye ubushumba nta mbabwire umuntu yokora kukindi ntankorere ku mukristo nokorwe haba n'umuntu aje kumbwira ngagakuru nkumva avuze umukristo wanjye mwese ninde ngo ni naka kurambwira na ninde wagutumye uze kumbwira akabura uburyo yage tasoni kuraza kumvugira umwana nabi tagutumye urumurwayi mu mutwe yose bira kagaruka ninde wari wemera ko bavuga umwana ta mu pastor uza mbabwira keretse sinzi sinomenye wo mpana kuvuga ngo bavuga umukristo wawe nabi ntibabanshatse uko baba kurambwira turamusangiye nawe se wagiye kuvuga bawo mukristo umukristo ni ikintu gikomeye cy'agaciro simba mbivuga gutya gusa ariko niko bimeze aho umukristo kubabara njyewe nzamvuga nti njyewe ngomba kubabara nkamwandireka iki ngiki kimbeho menye uko mpangana naco reka dusome ijambo kuba reka mbabwire ibintu bitatu cyangwa bine mbese kwicuza ni uguhindukira ntubeho ku bwawe bishaka kuvuga iki
ibintu bine sobanura ibintu bine n'ugushaka kwiyobora iyo umuntu iyo ashaka kubaho kubwe abashaka kwiyobora cyo ni kimwe abashaka kwiyobora icyakabiri abashaka kwigenga icyagatatu abashaka kwishimisha kwinezeza icyakane abashaka kwiringira ni ibintu bine n'ukuvuga ngo iyo dushaka kuba umucyo tumurikira abantu twemera kutabaho ku bwacu tukabaho ku bw'Imana Imana yatuguze Imana yaduhamagaye Imana muri nasanze nta kintu Imana itazibuza abantu nsoza umunsi umwe Pawulo ngo yigeze gutekereza kujya kuvuga ubutumwa muri Antiokia PCD ngo arangize umwuka ngo aramubwira ngo ndanze mwumve namwe umwuka aramubwira ngo sinshaka kuja kuvuga ubutumwa hariya ubundi mu mategeko ubanza gusenga Imana ukumva umwuka hazaba ahantu bamwe ndazanuje kuvuga ubutumwa ngasenga nkumva ko ndapapira nkumva ijuru ndiryari kinguka iyo mbaye numva ijuru itari kinguka ndamabwira nti manze mwitonde mfite za programme nishi kabanza ngasenga nkagira ngicyumweru bibiri ngasenga ngaruho numva umutima urabohotse kavuga ngo nzaza niko bitegerezwa kumenya umwuka hari igihe umwuka uzutubuza kubera ko bibiri iravuga ngo ntitukira abacu ngo twigenge imibiri si yacu amaso si yacu ubwenge si ubwacu amaguru si yacu amaboko si yacu kubera ko twaguzwe tugomba kureba iby'Imana ishaka ko tureba tugomba kumva iby'Imana ishaka ko twumva tugomba kugenda aho Imana ishaka ko tugenda tugomba gukora iby'Imana ishaka ko dukora tugomba kuvuga iby'Imana ishaka ko tuvuga uko niko kutigenga uko niko kubaho tubeshejweho n'Imana twarangiza rero tukaba umucyo umuntu yo kwicara akicara kuri nani kajya ka filime na kaharya kaso umuntu yo kwicara kuri gasobanu ni gasobanu zihari agasobanu zingaziga nuko nza numva bene ayo makuru umuntu akicara agafata isaha akazamenya igice cya mbere n'igice cya kabiri n'igice cya gatatu uko nguko kuramuna koko by'ukuri ibyo ari by'ukuriye gutangaho amaso yawe nigeze gusanga umukristo wanje umwe ntiyambona barahantu baba bareba umupira noneho ngo mare mpagarara nko hirya nimba ari ekipe yarafanye ngo amare baratsinda yamanywa kandi mu rusengero ntazarengeza ukuguru gutyo ndahumirwa uwo munsi nakubiswe n'inkuba ngo nshike mbwira madame ntigitangaza mbonye none ndese ni nje wasanze umuntu uza uhangara mu rusengero utozamuntu ukuguru gutya ngaba abakristo dufite ngaba ukundi wo burabicaye hanga narimvuze abi wacu ari kurya ravuze ngo akari mu ihene niko kari mu ntama umusoro utozamura kuguru ariko yagera kuri ngo nani ngo Arsenal nimba ari Arsenal ngo Arsenal ukaza usanga karagira gutya turi umuco w'isi tugomba kumurikira isi kirarindagira isi ntizi aho ihayiva naho yaje isi hari ibiyiyobeye isi iraruse kirarurira abantu irashaka kuryoherwa abantu b'isi barashaka kuryoherwa barashaka ibibaryohera abantu ko barasharirirwa turi umunyu tugomba kurunga ibisharira bikaryoha turi umudugudu abakuru n'abato ko baratureba isi kiratureba sema haleluya
tugomba rero guhindukira twamara guhindukira tukava mu byisi tugahindukira nditube ku bwacu ico gihe tuzaba umuco tuzamurikira abato n'abakuru Imana ibafashe Imana ibaheze umugisha Amen.